Amahame y'ukwemera abatisita bavuguruye yo mu 1689. Igice cya 29. Umubatizo. Igika cya mbere. Umubatizo ni umuhango wategetsweho mu isezerano rishya washyizweho na Yesu Kristo kugira ngo ubere uwabatijwe ikimenyetso cy'ubusabane bwe na Kristo mu rupfu n'izuka rye, cyo kungwa nawe, cyo kubabarirwa ibyaha no kwiyegurira Imana binyuze muri Yesu Kristo, kubaho no kugendera mu buzima bushya. Byanditswe byera byo gusoma ni Abaroma igice cya 6:3 kweza kwa 5, Abakolosayi igice cya 2:12, Abagalatiya igice cya 3:27, Mariko igice cya 2:4, Ibyakozwe n'umwe igice cya 22:16, ndetse n'Abaroma igice cya 6:4. Igika cya 2. Abatura ko bihanye ku Mana bakaba barize kandi bumvira Umwami wacu Yesu Kristo, nibo bonyine babasha gukorerwa uyu mugenzo wo kubatizwa. Ibyanditswe byabyo gusoma muri Mariko igice cya 16:16, Ibyakozwe n'intumwa igice cya 8:36-37, Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2:41, Ibyakozwe n'intumwa igice cya 8:12, ndetse n'ibyakozwe n'intumwa igice cya 18:8. Igika cya 3. Ikintu gifatika gikoreshwa muri uyu mugenzo n'amazi, aho uhabwa abatizwa mu izina rya Data na Mwana na Mwuka Wera. Ibyanditswe byabyo gusoma kuri iki gika ni muri Matayo igice cya 28:19-20, ndetse n'ibyakozwe n'umwe igice cya 8:38. Igika cya 4. Kwibiza umuntu mu mazi birakenewe kugira ngo hubahirizwe uko uyu muhango wategetswe mu buryo bukwiye. Ibyanditswe byera byo gusoma ni muri Matayo igice cya 3:16, ndetse na Yohana igice cya 3:23.